Okay, ndabasuje cyane nitwa Joshua nk'ibisanzwe. Uyu munsi rero tukaba tugiye gukora ikiganiro gitandukanye. Tugiye kugenda n'amaguru ahantu bita Nyabyondo. Rero tugiye kujyayo n'amaguru. Ni iki gitumye tujyayo? Ni umwe mu mihanda ifite ivumbi ryinshi. Iyi ureba rero ni umuhanda uva Gisenyi, uriya ureba hakurya ku kiraro ni uturuka i Kigali Nyabugogo. Nyabyondo ni uyu muhanda ureba w'igitaka ahaparitse amakamyo menshi. So tugiye kujyana rero, ntimunsige njyenyine, mureke tuze gukomeza. Okay, ubu ngubu rero turi kugenda twerekeza ahitwa mu Nzove. Ahitwa mu Nzove niho uhera, hamwe mujya mwumva Rayon Sport ikorera imyitozo. Rero niho turi kujya. Igitumye nkora uru rugendo n'amaguru kugira ngo ngende mbereka ni ahantu ntago ari hafi, ariko mpisemo kurukora n'amaguru kugira ngo mbereke ivumbi riba muri uyu muhanda. Mujya muvuga ngo ivumbi, ngo umuhanda wacu ngo wamo ivumbi, ariko ivumbi ngiye kubereka riba muri uyu muhanda ujya Nyabyondo ni ivumbi rya karite. Imodoka zijyayo zivuye muri Kigali, zikinjira muri Kigali, uhita umenya uti iyi modoka iturutse Nyabyondo kabisa. Rero ngiye kubereka uko hameze. Ni ivumbi ryinshi pe. Ubu ahangaha biracyari byiza, nta vumbi rihari, birasanzwe. Reka mbereke ukuntu ngiye nsa, ngira ngo murabona uko ngiye nsa, ariko ndaza no kubereka ningerayo uko ndaba nsa. Ubwo rero reka dukomezanye kandi ntimuntererane, uko ngiye kugenda nyine mbereka byose uko hameze. Yes. Aha rero tugeze niho mu Nzove. Aho imbere ubona hasa nk'ahazitiye, ubona ikibuga, niho Rayon Sport ikorera imyitozo. Aho mu Nzove rwose twahageze. Ubu rero nibwo ivumbi tugiye kuritangira sasa. Ubona ko handitseho ngo ni Rayon Sport Skol Bar. Aha rero niho Rayon Sport ikorera imyitozo. Nyuma mw'imbere muri iki gipangu niho Rayon Sport ikorera imyitozo. Tukomeza n'urugendo rwacu. Intego yanjye uyu munsi ni ukugira ngo mbereke umuhanda wa Nyabyondo uko umeze. Hano mu Nzove ni nk'aho aribwo umuntu aba agitangira. Ntabwo turarutangira neza hano, nta vumbi ryinshi turatangira kubona. Turacyari mu Nzove, ngira ngo iyi ni poste de sante. Urayibona, poste de sante ya Nzove. Okay. Ikintu gihari cyo ngira ngo mwakomeje kugenda mubibona, ni kamwe mu duce dutuwe, kuko uri kubona ko hari guturukayo imodoka nyinshi z'igi Kigali Nyabugogo. Imodoka nyinshi cyane. Ikigaragara cyo hatuye abantu benshi, kuko ni muri twa duce twegereye Kigali. Abantu nyine bari kugenda bimukiramo cyane. Ubona ko uyu muhanda numara gukorwa ni hamwe mu hantu hazaba hatuwe n'abantu benshi. N'ubu haratuwe cyane kuko hagenda imodoka nyinshi cyane. Okay. Reba ibyatsi biri iruhande rw'umuhanda ukuntu bisa. Reba gato. Ivumbi
ibyatsi biri iruhande rw'umuhanda ni ivumbi gusa, ngira ngo izi ni insina kwereka kugira ngo urebe. Ahantu haba ivumbi ryinshi cyane. Insina ziri iruhande rw'umuhanda ntago wamenya ko arizo zahinduye ibara kubera ivumbi rikabije pe. Okay, nari mpagaze gato kugira ngo mbanze mbereke imodoka ziri kuhaca. Ubu hatugeze nibwo dutangiye kubona ivumbi rya nyaryo rero. Ngira ngo urahabonye imodoka zihaca uko bimeze, ivumbi ryinshi ubu turaritangiye. Hanyuma rero aha hakurya ni igishanga. Iki gishanga rero nahoze ngira ngo niyo Nyabarongo, ariko wambwira ko iki ari igishanga gisanzwe, ahubwo Nyabarongo ihereye hariya hakurya uri kubona hari imigano, inyuma y'iriya migano niho hari Nyabarongo. Areba iyo niyo Nyabyondo, iyo niyo Nyabyondo n'umuhanda ujyayo niko hameze. Ibiti byaho ni ibiti byaho ni ivumbi gusa hamwe mu hantu hagoye cyane. Ivumbi ryinshi cyane. Okay. Iyo kamyo iri kuhaca urebe ivumbi rihari, ivumbi ryinshi cyane. Reka dukomeze imbere, turabona n'ibindi. Reba urebe ndi kuhakandagira, urebe ivumbi rihari, ubu nibwo wabyumva neza. Iryo ni ryo vumbi rihari. Ahangaha nta muntu ujya upfa gutega moto. Aha nta muntu ujya upfa gutega moto. Iyo ubuze imodoka urugendo urarusubika, kuko sinzi uko wagera i Kigali uramutse ugiye na moto. Bimeze bite musore? Amazina yawe witwa nde? Amazina yanjye bayita Nyirimanzi Felicien. Ahangaha tugusanze hitwa ngo iki? Ni muri Nyarugenge. Ni muri Nyarugenge ku muhanda werekeza Nyabyondo. Okay, ahangaha ubu ukiri muri Nyarugenge ya Kigali. Ubwo ningera imbere niho ndi buze kubona ngeze muri Shyorongi. Shyorongi ubwo na Rulindo mu majyaruguru. Ahangaha rero turagusanze, ni umwe mu mihanda iteye ubwoba, irimo ivumbi ryinshi. Abantu muhatuye muhakorera mubona bimeze bite? Bimeze nabi bw'abantu, mbese iyi micucu ni uburwayi bwonyine ubwo tubona gusa nta kintu. Hano rero mpasanze n'abana baba bagenda bamenamo amazi mu muhanda kugira ngo ivumbi rigabanuke. Aka kazi ninde wakabahaye nk'umuntu uhura nabo kenshi? Aka kazi mbese aba bana ntawaba warakabahaye uretse nyine yuko baba bashaka amirirwa nta kindi. Baba bakipanze, bo baripanga nyine bakavuga ati genda dusuke amazi tubone amafaranga. Abana ninde ubahemba? Abashoferi? Abaca hano bo baravuga ati mwababare mukaduha igiceri. Buri wese wishimiye igikorwa wakoze. Ubu nanjye nayabahereza nta kibazo. Okay. Ntabwo byoroshye. Bimeze nabi. Imicucu ureba ahangaha. Turakomeza imbere tugende tubireba. Warashoboye. Sa rero murakoze cyane. Okay, hano rero mpuye n'aba bana bakunda kugenda bimeneramo amazi. Nanze kubashyiramo amasura kuko ntago biba binemewe. Abana ariko bemerewe kunganiriza bakambwira uko biba bimeze hano ku muhanda. Abana bimeze bite? Aka kazi ninde wakabahaye? Mwarakipanze cyangwa n'umuntu wakabashinze?
mwarakipanze. Aha, iki gikorwa rero mukora ni cyiza. Uri kubona ko nta mwamennye amazi, uri kubona ko ivumbi ryagabanyutse bimeze neza. Kubona ko n'abanyonzi ahantu mugenda muca bamennye amazi ubona bitameze neza. Bari sawa. Hanyuma rero mwabana mwe ninde ubahemba ubundi? Imodoka inyuzeho yose cyangwa bikaduha cyangwa moto. None se ubu ngubu nuko muri kubikora kuko ari mu biruhuko cyangwa no mu gihe cy'ishuri munyuzamo mukamenamo nta kibazo? Mu biruhuko gusa. Ubundi umushoferi unyuzeho akabatera iryo jana akabatera izo desi. Aha. N'abanyamaguru se bajya babaha amafaranga? Ariko hari ubu kugiriye impuhwe akayaguha. Okay, reka nanjye mbatere izi desi kubera igikorwa mukora. Ubwo se mugabana mute? Ko muba muri benshi iyo babahaye mugabana mute? Yabaye menshi turayabika. Muragenda mukayabika? Mukayagabana ukwezi gushize? Tukaguramo n'amakayi tukayagabana n'amakaramu. Mukaguramo n'amakayi n'amakaramu. Ariko ubwo muriga? Okay, sawa rero ibihe byiza kandi courage. Okay, ahangaha rero twikomereje urugendo. Ahangaha umunyonzi anyihereye lift. Umunyonzi arandebye arambwira uti ibyo bintu byihorere ntago wahagera, aticaraho umutere lift kabisa. Uri kubona bakita nde? Inde? Aloyizi. Uri kubona ko uyu muhanda wanyu urimo ivumbi ryinshi. Reba ibiti n'ibyatsi byegereye umuhanda byose byuzuye ivumbi, nta na kimwe kigifite ibara ry'isi cyatsi. Iryo ngiye kureba imbere niryo ryinshi. Okay. Iki gishanga nicyo bita ngo iki? Iki gishanga. Aha ni mu Bwiza. Okay. Ahoze nereka abantu hano mu gishanga, ngenda nereka abantu nagize ngo ni Nyabarongo, ariko barambwira uti iki ni igishanga gisanzwe. Nyabarongo yo iri hirya y'iriya migano ureba ya nyayo. Okay. Kadukomeze imbere turebe ugenda unyereka. Ahangaha ho kambereke umunyonzi wanjye uburyo ari kurwana n'ivumbi. Bombi ntabwo nzi nimba muri kuribona, ariko uri kubona ni ivumbi ni rya karite. Imodoka yahezemo. Dore ivumbi. Iyi modoka yaheze mu ivumbi ikwamamo. Abana bavomera hano. Okay. Bitasha bigendera. Bariya barahagije, baduhaye amakuru ahagije, igisigaye ni ukugenda twereka abantu ivumbi ahangaha. Hanyuma rero abantu nibabona video igenda ibyina, bamenye ko umuhanda nyine bigoranye. Umunyonzi wanjye rwose anyihereye akarifite arambwira uti ahangaha ivumbi ryanaguhitana, ati icara ku igare, iyo nkuru yikorere ku igare. Okay. Ryita ivumbi. Okay. Ahangaha rero tugeze, umunyonzi wanjye arambwira uti buvuyeho dusunike aha birakomeye. Ati hano birakomeye. Ariko izi modoka buriya kuva aho zigarukira ujya Nyabugogo buriya itike abarangahe? Aba ari igihumbi. Mbere y'700 ubu byabaye igihumbi. Okay. Kandi mu by'ukuri urebye aha hantu haramutse harimo umuhanda za KBS zigacamo ntago yarenga 300.
dore ivumbi burya izi modoka ziba zibisikana, ni ivumbi ryinshi cyane. Ahangaha ikamyo igiye kuducaho, iri vumbi ngiye kwiyemeza ndirye ariko ndibereke. Ivumbi ngiye kwiyemeza ndirye ariko ndibereke kabisa. Dore ivumbi, dore icyo bise ivumbi. Dore icyo bise ivumbi kabisa. Uyu ni wo muhanda rero wa Nyabyondo. Iyo bavuze Nyabyondo, uyu ni wo muhanda baba bavuga. Okay. Uko navuye mu rugo nsa murabyibuka? Reba noneho uko nsa. Reba ivumbi. Ivumbi ry'ahantu riba ari ryinshi cyane. Kugira ngo urabibona. Mu kanya rero naberekaga ukuntu ibikamyo byaciyeho mu ivumbi, mwabonye ukuntu byagendaga. Izo ni inzu rero ziri munsi y'umuhanda, amabati yazo ukuntu ameze. Izo nzu ziri munsi y'umuhanda, ni ibibazo bikomeye cyane. Tugenda tubereka inzu ziri munsi y'umuhanda zaragatoye. Ivumbi ni ryinshi cyane. Arizi ngira ngo amakamyo duhuye nayo ivumbi ryari riteye ubwoba. Ubu ni bwo buzima mwiberamo buri munsi? Ntabwo tubaho noneho rero ryoroshyeho izamutsemo ugenda yirukanka. Bari ivumbi rizamuka byabatari kurenza ririya. Ivumbi ni irya nyaryo kabisa. Hari ahandi hantu turi bugere hari ivumbi nka ririya? Hano byarashoboye, na hano imbere rirahari. Basigaye honyine na hano imbere gakenya gahari. Reka dukomeze. Aha naho uri kubona ko ivumbi ryahari ryinshi. Kambabwira ikintu kimwe, abantu mwese bitewe n'aho buri umwe atuye, nimba hari ikintu ugomba kubaha, nimba hari igikorwa remezo ugomba kubaha, ukwiye kubaha umuhanda. Ukawubungabunga abawufite, kuko hari abantu benshi baba wifuza aho utari wagera, baba wifuza cyane. Rero nimba mutuye ahantu hari umuhanda, mukuru uko mushoboye mu bubungabunge. Bitari ibyo, ibintu ni ibibazo bikomeye cyane. Kuri kubona nk'ahantu rwose ni hamwe mu hantu hatuye abantu benshi, hataha abantu benshi bakorera muri Kigali umunsi ku wundi. Bagenda mu gitondo bakajya mu kazi, hanyuma nimugoroba bagataha. Umuhanda rero nawo bawubonye ntago wabagwa nabi. Kona ko transport y'ahantu iragoye mu buryo bwose. Aka gasozi hano hakurya ndi kubona, iriya niyo Nyabyondo ubundi. Aha turacyari muri Nyarugenge Kigali. Niho ziba zivuye.
majyaruguru y'u Rwanda aho bita muri Shyorongi. Aho bita muri Shyorongi. Hanyuma nitugera hahandi Nyarugenge igabanira na Shyorongi, uze kumbwira, uze kuhanyereka. We ntabwo ugerayo? Ndajya hano mu Mahama Gatunga. Okay. Ariko wowe nta kibazo ndahamenya. Kuko urasanga ibyuma bye bikora uruganda rw'imisumari biri hanze. N'icyapa kirahari. Okay. Namwe mbafotore? Muvuye ku ishuri? Mu biruhuko? N'abana mpuye nabo rero biviriye ku ishuri gusubiramo amasomo yabo. Okay. Turacyakomeje urugendo rwacu rero. Abanyonzi banjye turatandukanye. Ubu ngubu nkomeje urugendo rwanjye. Sinzi nimba rero nagezeho Nyarugenge igarukiye, ntabwo mbizi. Nimba naharenze, nimba ntarahagera, ntabwo mbizi, ariko ntabwo turagera Nyabyondo. Ahangaha rero ngeze, ahangaha niho Nyarugenge, akarere ka Nyarugenge kagabanira n'akarere ka Rulindo, cyangwa se niho umujyi wa Kigali ugabanira n'intara y'Amajyaruguru. Ubu rero navuga ko aribwo twinjiye Nyabyondo. Icyo ni cya gishanga nakomeje kugenda mbabwira. Wa mugezi ntago turi kuwubona neza, ariko ubu ngubu nyine nibwo twinjiye Nyabyondo, nibwo ngiye kugenda noneho mbereka uko uyu muhanda umeze. Ubu navuga tuvuye Nyarugenge twinjiye Shyorongi, by'umwihariko ahitwa Nyabyondo niho turi kwerekeza. Okay, turakomeza rero tugende tureba uko hameze. Gusa ngira ngo aha tuvuye wabonaga ko ivumba ari ryinshi, ndetse n'abanyonzi banjye bambwiye yuko nta rindi vumbi ryinshi ndi bubone nka ririya. Ubona ko ari umwe mu mihanda ihangayikishije. Okay. Tugeze ni he? Ndabona rero hari ikigo cy'amashuri. Ndabona n'abana wagira ngo bari gutaha bava mu mashuri nubwo turi mu biruhuko. Ubona ko hari abana bo baba bakomeje amasomo yabo, ariko twe turacyakomeje urugendo rwacu. Paka tugeze kuri final destination. Final destination yacu ni aho bita Nyabyondo, aho bita kuri kariyeri. Bambwiye ko ariho igarukira, ari naho imodoka zikatira. Ubwo rero tugiye kugenda paka tuhageze, tugenda tureba Nyabyondo n'uyu muhanda, imiterere yawo muri rusange. Dukomezanye rero. Okay, dore aho ngeze rero. Iyi karitsiye abaturage baho
bahita ku ngofero, uru ni uruganda ntabwo nzi ibikorerwamo. Hanyuma rero icyo ni cya gishanga naberetse, iki ni icyo nakomeje ngira ngo ni Nyabarongo, ariko Nyabarongo ikaba iri inyuma cyane, inyuma y'iriya migano. Rero njyewe reka nkomeze twigendere, twikomereze urugendo rwacu rwa Nyabyondo. Ariko uko biri kose hari ibintu bikomeye bikorerwa aha imbere, ko mbona nakomeje kubona haturukayo ibikamyo byinshi cyane, ikomereze. Umuhanda wanyu byaragoranye, nta kundi mwihangane, umuhanda bazawubaha. Ni abanyonzi bakomeza kugenda banyihera sitori zitandukanye z'uyu muhanda. Uyu munsi nabaye inshuti n'abanyonzi cyane. Hano hantu haba abagenzi benshi cyane, kuko kwasiteri imaze guhura nazo ni nyinshi cyane, ntabwo nazibara umubare. Nahuye na kwasiteri nyinshi, byerekana ko ibi bice bituyemo abantu benshi cyane kandi bagira ubuhahirane na Kigali nyirizina. Bigaragara ko abantu benshi bakorera i Kigali bagataha hano, ko nahuye na kwasiteri nyinshi cyane. Ngira ngo byanze bikunze Nyabyondo tuyigezemo hagati. Ntekereza ko twenda kugera ahitwa Kariyeri, aho imodoka zigarukira. Ubwo sinzi nimba ari naho igarukiye, ariko iriya musozi mureba uyu nguyu, ngira ngo murawubona uriya musozi ndi kubereka. Uriya niwo musozi wa Shyorongi, iriya niyo Shyorongi. Inyuma y'uriya musozi buriya nuhita ubona uriya muhanda wa kaburimbo. Inyuma y'uriya musozi nuhita uwubona neza, umuhanda wa kaburimbo ukomeza ujya mu majyaruguru ndetse no mu karere ka Rubavu, niwo musozi wa Shyorongi. Ahangaha rero ku bantu munyura muri uwo muhanda mujya i Kigali, inyuma yawo ni ahangaha ndi kubereka, niho bita Nyabyondo, kugira ngo muhamenye ku bantu mutari muhazi. Dukomeze imbere, uko biri kose turenda kugera aho Nyabyondo igarukiye, ahitwa kuri Kariyeri. Ba banyonzi banjye bambwiye ko ariho imodoka zigarukira. Mu
ivumbi ryo muraribona ko ryo ryandenze, ko naje nsa murabyibuka, uri kubona ko ivumbi rwose ryandenze. Kariyeri rero naha ndahageze rwose. Ahangaha ndumva ariho nanjye ngiye gukatira nsoza urugendo rwanjye. Mbibutsa mukore subscribe muri benshi kugira turebe ko dukomeza gukora ibiganiro byiza nk'ibi ngibi. Aho ngaho rero niho bita kariyeri.